nyoko twaganira ku kibazo cya umusibe yakorewe abatutsi ntabwo ari nakwita conference ni igitekerezo ni ibintu uko tubibona muri Rwanda Truth Commission ariko nanone birimo nanjye rwanjye ku giti cyanjye ibintu uko mbibona nyuma rero nkagira ngo tuze rwose na nyuma kuganira kugira ngo uyu munsi niwo kugira ngo tuganire ni umunsi wo kwibuka uwo ni Bwana ni Dr. Nkiko Nsengimana perezida wa w'inama nkuru ya Rwanda Truth Commission y'abatutsi ubundi kugeza ubu ntabwo impaka zari zikwiye no kuyibaho ariko mu minsi ishize sigaye mbona kuri za murandasi n'iki ubu ni icyo kibazo hari abatangiye kuvuga ngo ngo ni abavandimwe bicanye hagati yabo n'iki kandi ari ikintu kirenze abavandimwe barahura bashobora kurwana bakicana ariko ntabwo ujya mwishyira icyo ari cyo ushaka kumwishyira yuko muri gupfa isambu kuko ari umuvandimwe icyo gihe birumvikana ariko ngira ngo mpamye uko jenoside yakorewe abatutsi bari mu gihugu muri 1994 ni ihame rikomeye n'umusaraba w'u Rwanda nk'uko Kizito Mihigo yakundaga kubiririmba ukunda kubivuga tugomba kuwemera n'umusaraba w'igihugu n'umusaraba w'u Rwanda tugomba kwemera guheka kuko abatutsi barishwe kubera ko ari abatutsi nta kindi barishwe gutama badakopfura twari mu Rwanda twagiye twarabibonye barahizwe ubukware barabirukankana ku gasozi babaroha mu nzuzi barahizwe mu mikokwe barahizwe mu mashyamba kugira aho bakoresheje imbwa kugira aho batwitse amashyamba ngo basohoke nk'inyamaswa bicwe ibyo bintu byarabaye nta muntu rero ushobora kuvuga ngo yari intambara yagize gute ntabwo intambara yaka yuko ugera ahantu nk'aho ubutse ubuzima bw'undi kubera ukwari kubera yuko ngo ari abatutsi nibaza buri gihe nti amahano nk'ariya yashobotse gute nta gisubizo rwose mbona nshobora kubiha ukuntu abantu bahinduka nk'ijuru bagafata umuntu wese uko bamufata ko bamuzi bati uri umututsi gusa nta kindi imana yagutanga mbese abantu bakajya mu bintu nk'aho barimo gukora itegeko ry'imana barimo gusa n'aho barangiza kugeza ubu ntabwo ari ibintu byumvikana ntabwo simfite uko nabyumvikanisha ngo byagenze gute mu bantu bigira gute kugeza ubu ngubu kuri njye ni amayobora maremare ntabwo nari nzi ko ari ibintu bishoboka ibyo bintu rero uyu ni umwanya tuba twajemo ibyo bintu bigomba kumenyekana
aravuga ngo hashize imyaka 20 ingahe ni 3 aho bigeze abantu bari bakwiye kuduhora bagajeka oya ni ibintu bigomba guhoraho kuko nahoze mvuga ni n'umusaraba w'u Rwanda n'umusaraba w'u Rwanda tugomba kumenya kwikorera kugira ngo tubisigire abana babimenye abuzukuru babimenye abuzukuruza babimenye u Rwanda rwose rukomeze ayo mateka ruyahane kugira ngo atari ukuvuga ngo ni ukwibuka gusa ariko kugira ngo kubyibutsa kugira ngo ibintu nk'ibyo bitazongera ikintu gitera ikibazo jenoside y'abatutsi ni ari abantu bayemera bakavuga ngo barayemera ariko bishwe nande wapi iyo uvuze rero uti jenoside yarabaye ndayemera ariko bakubwira ati byagenze gute ugaceceka burya ni nk'aho bivuga ko utayemera kuko wanze kuvuga uwayikoze uwayikoresheje hari ikiganiro cy'umuntu numvishe Nyamashyaka avuga ngo abemera jenoside y'abatutsi ngo ni abatutsi ku ruhande rumwe ngo n'abanyamahanga ku rundi ruhande naje kwibaza ni njyewe se ndi bubahe ubwo numvishe ko ndi umunyamahanga umuntu ntiyatinyuze kuba yuko hari abahutu babyemeza njye ndi umuhutu ariko ntabwo babivuga ngo babyerure bavuge bati hari abahutu ndetse na benshi babihamya kubona rero umuntu ageraho ukumva barabyibagiza ukuva ko ikibazo cya jenoside y'abatutsi ari ikibazo cy'abatutsi n'abanyamahanga biteye ubwoba nkumva ko rero ni ngombwa yuko umuntu niba uri umuhutu uzi ko jenoside yabaye ni umwanya wo kubwira umututsi warokotse uti mpore humura ejo tubikomeze ibyo bintu bitazashoboka abatutsi bishwe nande ngira ngo mbahe ku giti cyanjye muri 1994 nari mu Rwanda ku bintu byagiye bitangira FPR yari imaze kugera mu Rwanda imaze kugera muri CND murabyibuka bamwe abandi ndabona ngo ari bakiri batoya nta n'ibyo bazi bagombaga gushyiraho inzego z'amasezerano ya Arusha bari bemeranyijeho amashyaka yari yemeranyijeho na FPR mu kwezi kwa mbere muri 1994 biraba biranirana pe biranirana ku buryo umuntu yabonaga yuko nta kindi kintu gishobotse ndibuka icyo gihe nayoboraga sosiyete sivile mu Rwanda yiteranya tujya kurebana n'abahagarariye za kiliziya turabyiga kugira ngo turebe ko hari ikintu twashobora kuvanamo twabwira abanyamashyaka ngo turebe ko babyumva dufatanyije n'ibihugu by'amahanga icyo gihe ndabyibuka yuko twashoboye rwose kubwira amashyaka hari ikibazo muri MDR na PL hari ikibazo gikomeye cy'abantu bazajya muri guverinoma tuza kugera ahantu twumvikana nabo yuko babona kumvikana abantu bazajya muri guverinoma ku ruhande rwa MDR
no ku ruhande rwa PL. Ikibazo mbese urebye gisa naho kiboneyewe umuti. Ariko hagati aho ngaho twagiye nyine twarebye amashyaka yose. Ndibuka rwose twagiye mu kwezi kwa kabiri, kwa kabiri niko twagiye kureba abantu bo muri MLNZ. Kwa kabiri gushyira mu kwa gatatu tubasanga ku cyiciro cyabo tuganira nabo. Ndibuka umuntu witwa Nzirorera niwe wari sekretere nasiyonali. Ubwo twabwiye ati nyamuneka rwose nimutuze kugira ngo aya mahoro twese turayashaka, ni amahirwe tugize ko abanyarwanda bari hanze batahutse ko tugiye gusangira igihugu, tugiye gusangira noneho ni mwemere kudusangira n'ubuyobozi bw'igihugu, ko tuje muri demokarasi n'ibiki byose. Icyo gihe rero bavugaga ko ngo ariko byari by'uko FPR irimo gutegura kongera kubura imirwano. Ndabyibuka Nzirorera yaratubwiye ati nta muntu tuzashotora, ati ariko nibadushotora ati muzibonera kaza. Ibyo bintu navuyeyo numva ko twabona ko intambara igiye kuba koko. Hashize iminsi tujya muri FPR harya muri CNDD twagiraho rwose uzi neza ko umuntu wajyaga muri CNDD wese baramuru yabaga ari sibure niyo yari kuvuga ati icyo duharanira ni ikintu gikomeye. Tujya muri seni dukureba FPR turayibwira, barambwira bati tugiye kubimirwana byo tugiye kubijyamo rwose ngibi ise ko abatutsi na opposition tuzashira. Bya bindi bababwiraga rwose bababwira akabyumva njyewe barabimbwiye by'umureti udashobora kuboneka amagi yatamenye babivuze numva ndababwa bonve mbabwe baransubiza ngo ariko ngo hazaboneka warokoka nyamaye ni nuno bigiye udubi ni ukuvuga ko mwadutanze nicyo bivuga. Naramanutse njya ku naruhukiye kwa ambasaderi wa Etats Unis rwose yanyakiriye mu masaha abiri mubwira ibyo numva. Arambwira ati ibyo byose natwe niko batubwiye. Njya kwa ambasaderi w'Ububiligi ambwira kimwe, njya kureba Annonce Apostolique ambwira gutyo, njya kureba wari uhagarariye Busuwisi noneho baza gukora akanama barantumira uko ari bane tuganira ibyo. Bati ibintu twabihagarika dute? Ubwo na minuwari yavugaga ko bagiye kugenda. Bati ikintu mushobora gukora ati initiative zose mwakora muzikore rwose ni byiza. Rwose ndibuka ku itariki ya 30 nimwe kwa gatatu nibwo twakoze itangazo tuvuga ati minuwari kugira ahantu ijya kuko ibigiye kuba rwose nibagenda ibigiye kuba mu community international imenye yuko zabifitemo uruhare rukomeye yuko gutuma abasirikare bagenda nta kigenda turabikora. Tugeze ku itariki ya gatandatu ya indege ihanura ntabwo sinigeze ntekereza na rimwe yuko intambara ishobora gutangira itangijwe n'icyo
noneho nibwo natekereje ubukeye mu gitondo niho ya bindi bambwiye nabibonye icyo gihe nari Butare umuntu rwose bamwe kuba utariki kuko bahereye ku giti cya nyuma cy'Inyamirambo ruguru interahamwe zirimo kuza zizinze ku bindi uko abantu bari babazi abantu batusa aho bari byari bizwi ndivuga ko no mu mujyi wa Kigali bigeze gukora recensement ibintu byarabaye mbona ibyo bambwiye birabaye none umuntu yabihisha gute bigaragara ko abatutsi bishwe n'intagondwa z'ingoma ya Habyarimana ikindi kigomba kuvugwa kikamenyekana ntibagomba kugitinya zakoresheje abasirikare cyane cyane bo mu rwego rw'abarindaga perezida ngo agarize perezidansiyeli n'interahamwe iyo bavuga interahamwe abantu bakeka yuko ngo zigengaga interahamwe ntabwo zigengaga zari zategeka kuko iyo bavuga nyine babona kuvuga kuko ari umututsi ni byiza bikavugwa yuko ubwo abatutsi bo bimwe ubwo yari afite umuyobora mu ishyaka secretaire national w'ishyaka ziro rero iyo yivuye ati interahamwe zanjye niwe wazambikaga ntuzi ko icyo babibwira ngo interahamwe se uwazambikaga yavuga ko atari waziyobora wavuga ati interahamwe zanjye yavuga ko atari we waziyobora interahamwe rero zigira nyirazo ntabwo rero wavuga ngo abantu umuntu nazirorera wa secretaire national ukavuga ngo nta ruhare bafitemo biragaragara ibyo ni ukavuga ngo abaturage ngo barahagurutse kubera umujinya ngo abahutu bica abatutsi kubera ko indege iguye n'ibiki ntabwo bishoboka ibyo hari abantu bagennye ko wa mugani bavuga kuko bashotowe ko bati ubutegetsi turabubuze nabo niwaza bazasange ari ivu iki kintu kigomba kumenyekana kandi amateka akabyemeza ba bantu tukemera amateka yabaye ibintu ni uko byagenze aho hantu rero ntabwo bavuga ngo abaturage barahagurutse gusa bari bafite ababayoboye ikindi navuga ni uko mbere mu giturage uko bagendaga nyine ubwicanyi buza mbere abatutsi bagiye bahungira bo muri za kiliziya gusa bagiye bahungira no mu ngo z'abahutu babana n'ikibuzo bahungira mbere rero uko byagendaga rwose ubwo hari abantu bazaga nyine n'imihoro n'iki ariko icyo gihe bigitangira abari bafite iyo mihoro bashaka kwica abatutsi imbaraga zabo zari nke ku bari bafite iyo mihoro bashaka kubarengera ibyo ni ibintu nabonye rwose haje mu imbunda harimo amagoronade ibintu birahinduka ntabwo wavuga rero ngo izo goronade izo mbunda zavuye hejuru gusa hari abazitanze nyine icyo kintu rero kigomba kumenyekana abantu bagumize kujya bavuga ngo iyo jenoside ngo ntabwo ari byo n'abantu bicanye oya bifite uwabigennye ni uko byagiye kuvuga ngo FPR yahanuye indege
ngo niyo ntabwo ariyo yabahaye none kuvuga ngo indege irahanutse noneho nimukore ibi nabo uwabikoze nibyo koko afite uruhare rukomeye kuba gukora ikintu nka kiriya bari bazi icyo bizatanga ariko ntibibuza yuko abo bantu bayemerewe desideri uruhare babifitemo rwemezwa ariko nanone ntibibuza yuko FPR bigaragara yuko abatutsi bo mu gihugu yabagize iteme ry'ubutegetsi ntabwo yigeze ihagarika jenoside n'ibintu babeshya ntabwo cyari ikibazo cyabo guhagarika jenoside ikibazo cyabo cyari ugutsinda intambara bagafata ubutegetsi ibi mvuga n'ibyo nuko nabibonye ndibuka ko hari n'abandi abandi nabo bagiye babibona bakabona yuko ari uko byagenze ni uko byagenze abantu rero bagomba kumenyekana tukahavuga kugira ngo tubisigire abana bacu babimenye n'abuzukuru n'abuzukuruza uyu mwanya rero ni umwanya rwose ukomeye ni umwanya wo kugira ngo dusangire akababaro n'agahinda ni umwanya wo guhamya kugira ngo tubwire abacu ko tubazirikana abanyarwanda tubazirikana nk'abaziranenge kubabwira umwenda tubafitiye n'umurage navuga n'igihango tugomba gukomeza u Rwanda n'abanyarwanda umuntu w'umwicanyi muri ibi wishe abatutsi ubwo ni kimwe nanone n'uwice abahutu nuko bameze nk'aho bica kabiri ubwa mbere ni ukukwica bagatsemba ubwa kabiri ni ukugira ngo bakwibagize ko bafite uruhare ko ari bo bakwica noneho no mu gihugu ndavuga nk'abatutsi bari mu gihugu barokotse ukabona ubu umwanya wabo ni nk'aho ari abanyarwanda b'ubwoko bwa kangahe nanone ubwoko bundi nta ruhare nta mbaraga nk'abanyarwanda bumva ko nabo basangiye igihugu kimwe n'abandi abatutsi bari mu gihugu barokotse nabo barahejwe ubu rero ni umwanya ni ukuvuga kuvuga yuko ariko turacyariho ni ikintu gikomeye cyane kuko abatutsi bagomba gukomeza bavuga ati turacyari ntashatse kudutsemba ariko turacyariho twararokotse bikagaragara yuko ntawe abantu baribeshya ntushobora gutsemba umuryango ntushobora gutsemba ubwoko niyo iteka hasigara ntihabura akantu kaba utahari ako kantu kakarokoka abo bantu rero urakajyana kakubera iruhuza ni bambwiye ngo nabyumvise ko ndimo kurenza igihe ndashaka rero kuvuga yuko ni umwanya nanone wo guhamya ko tudashaka gukomeza kuvugirwa ko batutsi ntabyo ugomba gukomeza kwemerwa kuvugirwa no kugira ngo ni umwanya wo kugira ngo noneho abantu bivugira hari kizito hari inzobe ati ntabwo tugomba kwemera gutoberwa amateka ntitugomba kwemera kuba insina ngufi ni umwanya rero uretse kuvuga ngo ko kwibagirwa ni uko abantu bagomba barokotse bagomba gufata imbaraga zabo bagahanga u Rwanda rw'ejo kugira ngo aribo babikorera kugira ngo ejo amahano yabaye atazongera nta bandi babishobora
uretsebo kugira ngo atazongera kubabaho atazongera no kuba kubandi n'icyo kintu nagira ngo mvuge kuko bambwiye yuko nafashe igihe kirekire urumva ibindi tuzi kubigarukaho gufungurana ibitekerezo